Murakaza neza gukurikira isomo hano kuri Mlingo TV. Mlingo TV urakanda subscribe, ukande share, ukande na like kandi ntiwagirwe na comment kuko ibyo dukora tubikora ku bwanyu. Ahangaha ntabwo dutinda turareba isomo ry'akaririmbo umuhanzi witwa King James yakoze avuga ngo nturare utarivuze. Nta nubwo tujya mu bintu byinshi rwose. Nkuko mubizi amazina ni Lingo Prof. Kuri iki somo rero. Hari abantu bajya bibaza ngo ese wacuranga piano ikavuga nka gitari. Ni ibintu byoroshye cyane bishoboka cyane rwose. Ahangaha yayicura yayiririmbye iri muri style ya Rumba. Rumba. Niyo rero ku muntu uri kwiga ni gake cyane ntago yikomplika baba pe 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 baba pe baba pe ora ora darivuze jacho jacho asana cyane. Aha ngaha tujya tuyigira udusomo twinshi twiza nawe bibashe kuba byagufasha. Dufatikanye twese kandi umuziki guma mu rugo, guma mu karere, nibirangira tuzakora umuziki haba mu rusengero haba n'ahandi henshi hagiye hatandukanye. Murakoze cyane.